Abana muri aho? Yambi, nitwa Sister Dudu, ndi kumwe na Sister Amata. Turi inshuti z'abana, niyo mpamvu twabazaniye inkuru ya yoga. Inkuru yacu yitwa "Nkunda Inyamaswa". Nkunda inyamaswa zanjye, kuzigana ibyo zikora n'ibyo zivuga. Nkunda kwigana ipusi n'inka biba mu rugo. Iyo ngiye kwigana ipusi n'inka, mfata amaboko yanjye nkayashyira hasi aringaniye n'intugu, amavi yanjye nayo nkayashyira hasi nkayapfukamisha aringaniye n'amatako. Narangiza ko ninjiza umwuka, mwinjiriza mu mazuru, nkavuga ngo, ariko nzamura ibitugu byanjye. Nawusohora, nkigana ukuntu inka ivuga ndeba hejuru, nkavuga ngo mo. Mbisubiramo inshuro ebyiri. Tubikore tutavuga. Twagiye: mo. Iyo ndangije kwigana inka n'ipusi, mpita nigana imbwa ya papa iba mu rugo. Iyo ngiye kwigana imbwa ya papa iba mu rugo, nkura amavi hasi, ibiganza byanjye bikiri hasi, narangiza ikibuno nkagishyira hejuru. Ubu niganye imbwa ya papa. Imbwa ya papa ivuga gutya ireba hejuru: wu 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 wu. Mbikora inshuro ebyiri mpumeka. Tubikore, tugende: wu wu wu. Nigana imbwa uko ivuga nsohora umwuka. Iyo ndangije kwigana imbwa, mpita nigana urukwavu, amavi yanjye nkayashyira hasi, narangiza nkapfukama neza, pfukama neza, nkigana urukwavu rw'umweru ruba mu rugo, amaboko nkahita nyashyira hejuru mu kirere, mba ndi kwigana urukwavu. Narangiza ikibuno cyanjye nkagishyira ku mavi, ku dutsinsino, inda yanjye nkayishyira ku matako, amaboko yanjye andi imbere. Duhumeke, tuwusohore tuzamura amaboko yacu hejuru tunapfukamye. Uru ni urukwavu mba ndi kwigana. Mbikora inshuro ebyiri. Dusubiremo indi nshuro. Duhumeke cyane, tuwusohore tuzamuka. Iyo ndangije kwigana urukwavu rwanjye ruba mu rugo rw'umweru, ntabwo bigarukiraho, mpita nigana akanyamasyo. Iyo ngiye kwigana akanyamasyo, ndahaguruka nkakandagira hasi neza, nkumva ko mpagaze neza, nkatandukanya amaguru yanjye, amaboko nkayafata neza, nkayacisha mu maguru, nkakoza hasi amaboko yanjye, narangiza ngasutama. Ubu mba ndi kwigana akanyamasyo. Mbikora mpumeka, ninjiza umwuka mu mazuru nkusohorera mu kanwa. Tubikore. Mbikora inshuro ebyiri. Aka ni akanyamasyo mba ndi kwigana. Ntabwo birangirira aho, nkora mpita nigana ifi ziba mu mazi. Mpita mvana amaboko yanjye mu maguru, narangiza nkaryama hasi neza, amaboko yanjye ndi inyuma, nkaryama nk'uri mu mazi. Mpita mfata amaboko yanjye nkayashyira ku mugongo, nkigana amababa y'ifi, nkahita ndeba imbere nk'uko ifi yoga ireba imbere mu mazi. Tubikore. Narangiza nkahita nguruka ndirimba, nkahita noga ndirimba: ifi ziri mu mazi ziroga ziroga, ifi ziri mu mazi ziroga neza, inkuru ni ntoya ziroga ziroga, inkuru ni ntoya ziroga neza. Mba ndi kwigana ifi ziba mu mazi. Si ibyo gusa, nicara hasi nkasobekeranya amaguru yanjye, narangiza nkazamura amaboko nkayashyira ku gahanga kanjye, nkahita nunama mvuga ngo namaste cyangwa murakoze, nkahita nzamuka bimeze kwa kundi. Inkuru yacu nuko irangiye, yitwaga. Nkunda Inyamaswa. Ni inkuru ya yoga, tuba twigana uko inyamaswa zimeze. Mwakoze cyane, tujye dukunda gukora yoga.